umugorozi umugorozi ya utari umugorozi oba tari umugorozi uwari wewe umuntu yena yena uwakora ikintu gitandukanye n'icyo amutumye yamubwiye akora ikintu cyo kana n'icyo yamutumye yamutumye akora harindi shiti abaguhiye abagudu abarandu ndamwita Israeli abantu bano abagwe bakora kuzabuza abantu bakayo ko twangi fugurura baka bantu twoga no kudoguje aba baraba besha baba bari icyo dupfa niki ya tufa je kino dupfa kwiyitizina okukwetu merinya kuvugurura n'ubugorozi uwamushona amatengenezo n'ibindu bibiri bitandukanye bitu biwili ambavyo ni tofauti twese ngwame Kisote amena Waringa hafu Aseme yule ambaye naweza kupita hapale alaniwe Hariho abagorozini pwe nijosina Aseme kuna watengenezaji pwe ni hile nijina Wakorumu limo Alea wanafaya kazi Wivugurura Wanafanya kazi ya wamsho Wakubiemera kutindi ishirizwa Wanakubali Wemera umuguro Na wanakubali kuonywa Awa wagorozi vijo vino warabijia Awa wa watengenezaji wanakubali mambo haya Mugutini ishirizwa n'umuntu kugukwiza Mugutini ishirizwa n'umuntu kugukwiza Mugutini ishirizwa n'umuntu kugukwiza Harimo kubyaga bwa kabiri Harimo kuzariwa mu rundo gakubiza Harimo ivugurura ryuzurira Bene data bashiki bacu mwese turabashuhuje uwiteka bahire turashaka kubagezaho ipicha ya bene data twatandukanye uburyo bemeraga ivugurura ngumucyo uwo mu ijambo ry'Imana bahawe n'Imana haba haguma rwaretse Benjamin na Byiringiro ndetse abo bose bararyigishaga kandi hamwe nabandi bose baryigishaga babifitiye ubwuzu n'ubushake ngumucyo bahawe n'Imana kandi icyo gihe cyose bashaga barisobanura mu zindi ndimi badategwa na gatoya nkuko namwe mugiye kubyiyumvira ahangaha muri aya magambo ba yabo ahangaha imbere rero mukurikirana amagambo Satani atarabavangira kuri iyo ngingo rwaretse keza imbere y'amateraniro aravuga ati abivugura n'ubugorozi bo bavuga yuko tugomba kwitwa ivugurura n'ubugorozi ariko mu gitabo cy'umwitegoro w'imvura y'itumba kitagifitwe na benshi kuko basirimutse banzi ibitabo bivugurura n'imizi y'ikinyarwanda barashaka ibiswahili n'igifaransa ku rupapuro rwaho rwa karindwi muri edisiyo ya mbere n'urupapuro rwa 14 edisiyo nshya avuga ngo abadivantiste nibavugururwa bazahaguruka bagorore burya rero umuntu akavugururwa yamara kuvugururwa agahaguruka akaba umugorozi ntabwo waba umugorozi utaravuguruwe ibyo ntibishobora kubaho ibyo ngibyo biriho ariko ntabwo bazi kubisobanura icyo kiba kibaye igikeri cy'ikinyoni kuguruka biba bipfuye kandi biba biri manzi muri deba yabereye Buganda ndi mu bandi yaje kubabaza iki kibazo kivuga kiti icyo twifuriza abantu bose ni ugutuza bakumva cyo twagariza abantu bona kwekukakana ni hehe handitswe ko muzakora umurimo w'ubugorozi utagira ivugurura wawe babandi senti mujya gukora umurimo wo kudobo bwo kugorora ngati mwina muri kwa muri pepera kure muri gendera kure muhatwereke iyi mbaga y'abantu muyereke ibihamya murage abantu bano ubwo Benjamin umubwiriza ukomeye wabo asubiza agira ati Wari wo kubuzabuza kwabagenda bareta Urujisho bagenda babiba Wari wo kubuzabuza kwabagenda bareta Bati Yabagamba ati Ngo ababo nibemera ivugurura Kibano bote bakirizo kudo bujya Ngo aba nibemera ivugurura Kibano tibakirizo kudo bujya Reka tubabwire ngo Katubagambe ati Imana yashize buri kintu cyose ku murongo Katoni ateka buri kintu cyo naku kurunyiriri Twewe turi itorero cy'abagorozi Izina twahawe ni iki? Ubutumwa twahawe kubwiriza buheruka Komantere yabivuze n'ubutumwa bw'abamarayika bangahe Komantere yabivuze n'ubutumwa bw'abamarayika bangahe kibanza kiki wemeze kanisa kukiva ku musingi kw'abatumye noneho ubwo butumwa engire iyo bubwirizwa n'itorero ry'abagorozi ye buri bamagaba kanisa abagorozi ubwo butumwa bw'abamarayika batatu engire abamarayika basatu bufite ingingo zibukize uyu na bitundu ebibukozwa harimo gutsindishirizwa n'ubuntu kubwo kwize ukuba ngutse bana gisakoro kugiriza gutsindishirizwa n'ubuntu kubwo kugenza ute ukuba ngutse bana gisakoro kugiriza none kwiyo ngingo irimo ubwo butumwa twitwe abatsindishirizwa engire
Mugutsindishirizwa n'ubuntu kubwo kwizera. Kugukiriza. Harimo kubyaguga kabiri. Harimo kuzariba kurunda kwa kubiri. Ari mwivugurura gyuzurira. Ariza katora. Yabo mugorozi. Oh mugorozi. Yabo taro mugorozi. Oba tari mugorozi. Uwari wewe. Omuntu yenena. Uwakora ikintu gitandukanye n'ico amutumye yamubwiye. Akora ikintu cyo kana n'icyo yamutumye yamutumye akora. Harindi shiti abaguye. Abagundo. Abarandu. Namwita Israeli abakano. Abagwe babakara kuzamuza abantu. Bavuga yuko twangi fugurura. Baga abantu twoga no kudoguje. Abarara besha. Barari. Icyo dupfa n'iki? Ya tufa gye kino. Dupfa kwiyitizi. Oku kwetu merinya ukimitwa amatorero yivugurura n'ubuguru bakimwitwa amakanisa ko kutobunya n'ubuguru afa amatorero y'abaguru nemutayitwa amakanisa k'abaguru cyo nico dupfa ejo giye dufa ugaruka bako kongera ko kugira ngo barwanire ibyo Imana yavuze turahagaze abarwanda katona byogera twimiri bonda n'ibintu witeka yarize katona yabatuma n'abagorozi abagorozi full stop umva amagambo ya haguma goma haguma poro wa manzi ndagira ngo sobanure ijambo abantu baba baribeshe mu gusobanura ururimi ijambo ivugurura n'ubugorozi ntabwo twemeranye ntabwo rero kuba ntabwo kuba umuntu asobanuye ururimi bisobanuye ko ahakanye ikintu nta muntu wagorora hatabayeho ikangura mu gifaransa no mu kingereza mu giswahili no mu kinyarwanda baranditse ngo mu gifaransa baravuze ngo ni réveil mwebwe abazi ikingereza muzamenye uko mubishakisha réveil ntawo bisobanuye ngo kuvugurura kuvugurura ni réhabilité réhabilitation réhabilité réhabilitation kuvuga ngo nitwemera ivugurura ngo n'ubugorozi mu kwibeshya kw'ababivuga nta n'uwabagaya kuko nabo n'igifaransa cyarabananiye rero mukomerere mu mwami kandi mu bashe imana bashoboze no kohereza kaka audio gato ku bantu muri deba yari yasabwe n'abanyamerika byiringiro nawe yigishije agira ati Alakini
lakini ile ni kazi si jina. Tubihamishi kitabu. Aseme kabisa acha tuweze kuhakikisha hiyo kwa mambo ya kwa, na kitabu. Ivyado kaja umeze imero kisha na 92. Matukio ya siku za mwisho ukurasa 92 ukurasa wa 192. Haranditse ngo na 4. Ukurasa wa 194 haranditse ngo unaandikwa hivi 182 kwenye ukurasa wa 192 bando bibunya turukujana watu wa bunya byari nabasabye murabimba je mambo ambayo niliwaomba haranditse ngo unaandikwa hivi ivugurura uamsho ivugurura uamsho ni ivugurura n'ubugorozi uamsho na matengenezo n'ibindu bibiri bitandukanye vitu viwili ambavyo ni tofauti twese ngo amen sote amena warenga hapo aseme yule ambaye anaweza kupita pale alaniwe hariho abagorozi ni pwe nijo sina aseme kuna watengenezaji pwe ni ile ni jina wakora umurimo alea wanafanya kazi wivugurura wanafanya kazi ya wamsho bakubyemera gutsindishirizwa wanakubali kwemera umuhuro na wanakubali kuonywa abo bagorozi byo bintu barabye awa wa watengenezaji wanakubali mambo haya. Satana amaze kubinjiza mwundi mwuka mvuko batangiye kwigisha kirango basobanukirwe kandi ijambo rya uraritanze aba bakomeje kumva kuriho kuri hagwa icyubahiro mesero mesero amen mwami mwiza rero ugudukundiye kuganira ku ngingo yivugurura n'ubugorozi tukaba dusanze cyemewe muri bibiliya ari ubugorozi naho ivugurura ryarakomotse kuri satani mwami mwiza ubidukoreye ukomeze kuduha guhagarara ku bugorozi twatangiriye n'ibisoza neza tuzabyase amen abashitsi babyumvise ubaho umugisha ubahe n'ubwenge wo kumenya ukuri n'ikinyoma ubaye kumenya impamvu z'Imana n'intumwa nanone zikomoka ku mubi mwene data rero reka tukubwire ko turi mu gihe kibi cyahanuwe kizabamwo buri manganya byinshi cyane aho buri wese akwiye kuba umurinzi w'umutima we kandi agaharanira agakiza k'umutima we ku giti cye rero ahangaha byarahanuwe ko mu minsi imbere kazaba bigisha bibinyoma kandi bazayobya benshi aho umuntu arahagurukana inyigisho yo yaherewe umuco yayiherewe umuco akayigisha nabandi mu materaniro hirya no hino hanyuma akongera akaza kwisubiraho akabasha kuyireka akabasha kuvuga ko ibyo byo yigishaga yabaga atumwe n'imbaraga yabaga atumwe na satani aho ngaho ni ikimenyetso kikugaragariza neza ko uwo nguwo aba ari umwigisha wa satani by'ukuri koko kuko abiranditswe ko icyaha cyo Yesu yaravuze ati keretse umuntu utuka umwuka wera niwe utazababarirwa icyaha cyo gutuka umwuka wera baranditse barasobanura ko iyo ibyo wari wemera ko byaturutse ku mana ari inyigisho yo wizeye ko yaturutse ku mana kandi uyifite umuco hanyuma ukaza kongera kuyihakana uvuga ko ari inyigisho tena yaturutse ku badayimoni aho ngaho icyo nicyo cyaha bise icyaha cyo gutuka umwuka wera rero na Paulo nawe yaje kwandika avuga mu Bagalatiya 2 umurongo wa 18 arangije aravuga ati ngo kuko niba nongeye kubaka ibyo nashenye mba nihinduye umunyabyaha rero abantu bigisha hanyuma inyigisho nzima bafitiye umuco ngivugurura barisoma hose mu bitabo byo bizeye hanyuma bakongera bakabirinduka bakavuga ko atari ijambo ry'Imana ahubwo ari byaturutse kuri Satani uwo nguwo abashi ni ikimenyetso simusiga kikugaragariza ko uwo nguwo ari indumwa ya Satani uwo nguwo yamaze kuyoba rero naha ngaha mu Bakorinto ku gice cya mbere Abakorinto ba kabiri ku gice cya mbere umurongo ugahera ku murongo wa 17 ukageza ku wa 20 aha ngaha dusome ku murongo wa 10 ahubwo nkuko Imana ari yo kwizerwa
niko n'ijambo tubabwira atariye maze kandi ngo oya kuko umwana w'Imana Yesu Kristo uwo twababwirije ibye njewe na Silowano na Timoteyo atariye kandi ngo abe oya ahubwo muri we harimo ye gusa ibyo Imana yasezeranije byose muri we nimo ye iri rero umwigisha wese uzabasha kubona ari kubasha guhindagurika akabasha kuva ku nyigisho yari yarakiriye yari yarakwigishije abantu benshi bari barazi barayizeye anari n'umuco wari ufite imbaraga mu butumwa hanyuma akongera akaza abigisha ati ibyo naye narabigishije burya ntari ukuri uwo nguwo ni ikimenyetso simusiga kikugaragariza ko uwo nguwo yamaze kuba umuyobe kandi ko arindumwa yaturutse kuri Satani kuko na Paulo we yaravuze ati ngo ubutumwa twababwirije ngo naho yaba ari marayika uturutse mu ijuru naza ari kuvuga ibinyuranye nabwo uwo nguwo muzamwangire kandi muzabashe kumenya ko atatumwe n'Imana ntimukazamwemerere none abangaba bari baratangiranye umuco mwiza wo w'ijambo ry'Imana ryerekeza abantu mu kwivugurura bakagira ingeso nziza bakizera ubutumwa bwiza bafite imico iboneye kugira ngo nabisi nabo baje bakunda ukuri kwiza bitewe n'ingeso nzabo nziza ariko hanyuma baje kureka barawuta ubu ngubu basigaye arabagwanirira umwanzi mu kuvuga ko uwo mucyo waturutse kuri Satani rero haranira gakiza ku mutima wawe mwene data ntukurikize inzira zabo cyangwa se ngo ubashe kwafatanya nabo kugomera Imana kuko abagomera Imana bose bazanywa ku mujinya wa mu gacuma kayo udasembuwemo amazi rero mubane n'amahoro y'Imana ibihe byiza.